imizigo ndetse y'umuyobozi ushinzwe umutekano w'umuhanda ni nayo irimo twatanze traffic tickets ziriya abantu bakunze kwita contravention ibihumbi 399 na 970 aba ni abateshutse ku mategeko abagenga mu muhanda bagahanwa rero ni service tubaha tugiye mu bintu by'imibare ndagira ngo tubone turebere hamwe general trend kuko nari mbabwiye impanuka muri rusange zirimo ziragabanuka kandi turashimira abafatanyabikorwa mu by'ukuri ubona ko abaturage muri rusange gahunda z'umuhanda barazitabiriye kandi n'abantu ku giti cyabo ibigo ku giti cyabyo byagize uruhare runini cyane mu kugira ngo ubukangurambaga bugende butanga umusaruro general trend y'impanuka ni uko imeze kugira ngo murabibona ko iragenda imanuka kuva mu kwa mbere akomeje kugenda imanuka ahantu murimo kubona kuva mu kwa 11 kugera mu kwa 12 mu kwa 12 mu cyumweru cya gatatu kiri cya kane icyumweru cyabayemo ibiza mu bizi byabaye henshi mu gihugu niho tubona imibare isa naho yari igiye kuzamuka ndetse duhuza cyane nuko ikirere cyari kimeze n'imihanda uko yari imeze kurusha ko haba hari impinduka zishingiye ku minsi mikuru cyangwa ku yindi myitwarire y'abakoresha umuhanda iyi trend iratwereka aho tugana ku buryo dukomeje tukubwira ko 2020 uyu mwaka twatangiye twakomeza kumanura uyu mubare ku buryo umwaka wazarangira dufite umutekano mu muhanda uhamye aha twagereranyije info ariko nabwo twerekana trend twerekana uko bimeze 2018 na 2019 aha kuri izi graphs hari ikintu nagira ngo tubasobanurire ni uko mu by'ukuri 2019 kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa munani hari ahantu ubona agasongero hejuru mu kwa munani byagaragaye yuko impanuka icyo gihe cyane cyane zahitanye abantu zasaga n'izazamutse ndetse turicara turavuga tuti ni iki cyabaye dusanga hari ibintu bitatu ari byo twashyizemo imbaraga icyo gihe mu kwa munani kurangira harimo gushyira imbaraga kuri driving under influence of alcohol gutwara warengeje igipimo cya alcohol ugomba kuba ufite mu maraso dushyira imbaraga mu kureba ko utugabanyamuvuduko dukora dushyira imbaraga mu kureba yuko ibinyabiziga bigera ku muhanda bifite ubuziranenge ibyo bintu byo uko ari bitatu nibyo twashyizemo imbaraga nk'uko mubizi kugira ngo byagiye bivugwa kenshi kandi twahise tubona impact bivuze ngo impamvu impanuka zari zitangiye kuzamuka kugera mu kwa munani nibyo bintu bitatu byari byabiteye kandi aho dushyiremo imbaraga zaragabanutse aha serious road traffic accidents ni impanuka ziba zavuyemo gukomereka cyane zo urabona ko 2019 agatukura cyane ni aka 2018 kandi kajya kusa na kacyo ukuntu ni aka 2019 murabona yuko kagenda kamanuka ndetse hariho kageze kanyurana n'aka 2018 trend murebaho ihera yamanutse bivuze ngo uko dufatanya itangazamakuru abafatanyabikorwa batandukanye abaturage muri rusange iyi trend twayikomeza ikakomeza ikajyana uyu mubare hasi aha twashatse kugira ngo tugaragaze bya bindi bitatu twari tuvuze twashyizemo imbaraga mu mezi tugereranya amezi ane kugeza mu kwa munani usubira inyuma kwa munani kwa kane kwa gatandatu no kwa gatanu tugereranya naho hafatiwe ingamba zikomeye cyane murazizi zagiye zifatirwa abatwara banyu ibisindisha yuko umuntu ahanwa amafaranga asanzwe atanga fines ariko noneho akanakurikiranwa ku buryo byibuze uvuga ngo byibuze kubera ko bishobora kuvamo ibirenze ariko byibuze agafunga iminsi itanu mu gihe harimo gutegurwa dosiye wasanga ari gutwara yanyoye gusa bakamurekura kishyura fayinzi ibyo bikorerwa abatwara banyoye ibisindisha
bigakorerwa abacomora utugabanya umuvuduko impact byagize turimo turerekana ibitukura na meza ne kugeza mu kwa munane iri baragenda kuba blue na mezi ane uhere mu kwa cyenda murabona ko bigabanuka mu kwa 12 kuko narimbabwiye niho bigaragara yuko byazamutse cya cyumweru nababwiye cyaho habaye impanuka iminsi itatu hari ikirere kibi cyane bigaragara ko impanuka zari zigiye kuzamuka ariko tudashidikanya yuko zigiye kugabanuka ndetse n'ikimenyimenyi yenda twagombye kuba twa aricyo twahereho nuko kuva itariki 31 kugeza uyu munsi aya masaha nta mpanuka yiragwa mu muntu umuntu wapfuye ni umwana wagonzwe n'umuvandimwe muri Gicumbi akana ku mwaka umwe n'igice kagiye inyuma y'imodoka imodoka iragakandagira kuva 31 kugeza muri aka kanya nta muntu urapfa bivuze ngo dufite icyizere gikomeye cyane dufatanyije dushyizemo n'imbaraga yuko 2020 uyu mubare wagonye ukomeza kugabanuka tugakiza ubuzima bw'abantu bavaga mu muhanda iyo turebye iyo dukoze analysis iyo tugerageje gukora isesengura ry'abantu bagwa mu muhanda hari kategori eshatu n'ubundi dusanzwe twumva tuvuga yuko ari abanyantege nke mu muhanda vulnerable road users ni abanyamaguru niyo mubare uri hejuru bagwa mu muhanda ni abatwara moto ikibazo cyabo ngira ngo turakizi twese tunyura mu muhanda turakibona ni abatwara amagare nabo turabizi mu muhanda so aba bantu nibo baza nibo bafite imibare iri hejuru ugiye kureba ushatse no kugereranya bavuga ko basa naho bikubiye imibare yose y'abantu bagwa mu muhanda so strategies dufite muri uyu mwaka kugira ngo turebe ko ibi bintu byahindura isura nuko aba bantu ari bo tugomba gushyiraho imbaraga nyinshi tukabigisha cyane cyo twabakorera bamwe muri aba ngaba batwara amagare kugeza ubu nta bihano bateganyirizwa ni ukubigisha cyane kugira ngo tubakize tuturokore ubuzima bwabo abanyamaguru nabo nta bihano bateganyirizwa kandi iyo tukoze isesengura nubwo utwara ikinyabiziga we ku giti cye abayiriza amategeko hari ibyo asabwa kubahiriza ariko hari igihe usanga abanyamaguru badasobanukiwe n'ibyo bagombye gukora aho hantu rero tugomba gushyira imbaraga cyane muri uyu mwaka ndetse twazanye iki kintu cyitwa problem oriented policing aho tugomba kureba ikibazo niba muri Gasabo Nduba hari impanuka zihaba kubera imodoka zitwara umwanda Nduba nyine muri cya kimoteri tukareba ngo ikibazo kiri Nduba kimeze gite kiraterwa n'iki niba ari izi modoka zitwara umwanda ubwo iyo tugiye kwibanda turi ikibazo bafite nicyo twise problem oriented policy turebe ko bakorerwa bitandukanye n'ibyo dukora muri rusange iyo tugiye kureba imbogamizi n'icyerekezo twumva twafata uyu munsi iyo turebye nyine muri iryo sesengura twavugaga impamvu nini ikomeye cyane itera impanuka ku muhanda ni imyitwarire y'abakoresha umuhanda muri rusange imyitwarire yabo yitwara ate yageze ku muhanda kuva ku muto wa wundi ugenda n'amaguru kugeza ku utwara rukururana uburyo yitwara ku muhanda nibyo bishobora gukumira impanuka cyangwa bigateza impanuka so nicyo kibazo gikomeye icyo gihe rero icyo dukeneye muri bya by'umweru 18 ngira ngo bisigaye nibyo 18 kugira ngo kigere 52 kuko turi muri icyumweru cya 34 turaza gushyira imbaraga muri iyi gahunda yagereho amahoro aba bantu turabashyiraho imbaraga cyane kugira ngo turebe ko byahindura the trend ndetse habeho n'izindi gahunda zigamije kwigisha no guhugura n'ibitekerezo byanyu tuzabyakira bidufashe muri iyi gahunda turebe ko bari abantu twakiza benshi ntibagwe mu mihanda cyangwa se ngo bagire ubumuga batewe n'impanuka zo ku muhanda ndetse mu ngamba kuri ibi bintu by'imyitwarire road users behavior turanakomeza ibyemezo no guhana byihanukiriye abantu batwara banyoye ibisindisha abantu bacomora speed governor ariyo kagabanya umuvuduko ndetse n'abadakora control technique kuko ibyo bintu ko ari bitatu bimaze kugaragara yuko iyo twashize imbaraga tuhita tubona results dusoza
twavuga ko muri rusange umutekano mu muhanda wari umeze neza mu mwaka ushize nubwo ziriya mpanuka zabaye iyo ziriya mpanuka impfu izi impfu bigaragara ko zisa naho ziyongereye nubwo muri rusange impanuka muri rusange zagabanutse iyo turebye ya mezi twavuze kuva mu kwa cyenda kuza kugeza ejo bundi turangiza kwa 12 byagaragaye yuko impanuka zirimo kumanuka kandi ko icyerekezo tugikomeje twagabanya mu buryo bufatika impanuka zihitana abantu ibi biraterwa n'ingamba zagiye zifatwa kuri biriya bya bitatu twavuze dukeneye rero kugira ngo dukomeze iyo trend icyerekezo dukomeze aho dufata tugabanye impfu z'abantu bagwa ku muhanda dukeneye gushyira imbaraga nyinshi cyane kugira ngo service dutanga n'umutekano mu muhanda bijyane dukeneye gushyira imbaraga nyinshi cyane kugira ngo imikorere ya traffic police izanemo ikoranabuhanga ry'imitsi ibi bizahindura cyane isura abantu bafite kuri traffic ndetse binahindure n'uburyo bitwara ku mihanda binazamure ikintu cya accountability na transparency mu byo dukora ndetse binajyane no kunyurwa kw'abatugana turasoza tunavuga yuko kugira ngo bibugarukeho ariko reka nanjye mbivuge yuko dushima cyane ubufatanye bwanyu dushima cyane ubufatanye bw'abanyarwanda muri rusange dushima cyane ubufatanye bw'ibigo n'abantu ku giti cyabo bumva hari umusanzu batanga kugira ngo umutekano mu muhanda ube nta makemwa murakoze cyane.